Nongeye kubasuhuza mwese abakurikiye Bansed Life TV. Uno wa mwanya mwiza umenyereye tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Ndi kumwe nanjye dufite ibintu. Kandi ngira nti gira ubuzima. Kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza. Uyu munsi tugiye ku kindi gishyashya. Ejo bundi ubwo tuherukana twavuze ku by'abagabo. Imico abagabo bafite utagomba kurebaho na gato. Ubu rero tugiye kureba abagore. Umukobwa cyangwa se umugore uko yaba ameze kose afite umwe muri iyi mico cyangwa imimerere ugomba kumuhungira kure. Reka dutangire. Umugore wa mbere cyangwa se umukobwa wa mbere. Umukobwa cyangwa umugore wita ku bigaragara. Uha agaciro umubiri we, amafaranga yose abonye niyo yaba ari ayo yahembwe yose atatinye gufata umushahara wose ngo awumarire ku mubiri we. Ni ukuvuga ngo agomba gushyira ibintu byose ku mubiri, niba ari amabara yisiga, niba ari iby'imisatsi, niba ari imyenda, mbese ibintu byose kuri icyo atekereza mu mutwe we. Ni ikintu cyatuma aba mwiza. Mu kuri kuba mwiza ntabwo ari bibi. Ni ngombwa yuko umukobwa wundi wiyubaha cyangwa umudamu wiyubaha agomba kwiyitaho. Ariko mu gihe ushobora gufata umushahara wose nta kindi kintu utekereza cyangwa agafaranga kose ubonye ukaba wagashyira ku mubiri, ubwo rero umusore nubona uwo mugore cyangwa umukobwa mugendana afite uwo mico yo kuba yumva yuko ibye ari kwambara, kwisiga, nta kindi gitekerezo afite, nta mushinga ubona yapanga, uwo mugore ni ukumugendera kure. Kuko niba ushaka kuzagira iterambere rirambye nawe, aho kugira ngo atume utera imbere azaguhombya. Umugore wa kabiri, umugore w'umunebwe. Umugore w'umunebwe urumva ko nanone agendana n'uwa mbere. Umugore w'umunebwe n'udashaka kugira ikintu yakora, ariyicarira, mbese kuri we kubyuka atonora inzara, atonora ibirenge, akicara hariya ategereje kurya. Kandi mu kuri kubona ibiryo ntabwo ari ibintu biba byoroshye, yaba ari n'iwabo mu rugo cyangwa se no mu buzima busanzwe, ukabona ari wa mukobwa ushaka ubuzima bworoshye. Uwo nguwo buriya cyangwa uwo mudamu ashobora no kwicuruza kugira ngo abone ibyo ashaka. Umuntu udashaka gukora burya ni ikigaragaza yuko ashobora gukora ibindi bintu bimworohereye byatuma abona amafaranga ngo akore ibyo ashaka. Bivuze rero nshuti yanjye, umukobwa cyangwa umugore w'umunebwe si uwo kwishyira mu rugo rwawe. Umugore cyangwa umukobwa wa gatatu ni umunyamacakubiri. Hari abakobwa cyangwa abadamu bakunda kugira amagambo muri ya materanyo. Mwaba muri kumwe akavuga ati umwanya bariya baranyanga, cyangwa se akatangira ahimbira abantu ibintu kugira ngo abatandukanye. Mujya mubona ko hari nk'abadamu benshi amara gushaka nk'umugabo akajya amonta umugabo ku muryango we kugira ngo awange. Bariya bashiki bawe ibintu bankorera, bari mama wawe ibintu ankorera, mbese akavuga ibintu byinshi biteranye. Cyangwa bariya bacuti bawe bose simbashaka hano, dore ukuntu baba bameze, ibintu bankoreye, akanahimba ibintu bamuvuze bakoze gute. Umudamu nk'uwo rero aragorana. Burya umuntu ushaka kuguca ku muryango wawe ntabwo ari umukobwa wo kwisukira. Umukobwa muzagenda cyangwa umudamu muzagenda mutarabana ukajya wumva arimo aranegura abandi bantu, abagucaho, abakubuza, uwo nguwo ni amacakubiri amwuzuye. Ubimushyira no mu rugo rwe ntabwo mwamarana kabiri, kuko yajya ahora aza abiba amacakubiri mu mubano wawe n'abandi bantu b'inshuti zawe cyangwa se n'umuryango wawe. Uwo nguwo rero nawe ni uwo kugendera bukeya, ushyire ku ruhande, kuko ino si ifite abakobwa benshi n'abagore benshi beza mu mutima. Uwo rero w'amacakubiri buriya nta n'ikintu yakugezaho. Undi mukobwa cyangwa mudamu ukurikiyeho wa kane ni mukunda bintu, materialistic. Uwo mukobwa ni wa wundi agukunda kuko hari ikintu ufite. Nimba yajyaga kwicaho nyine akabona mutajyana, akabona utari sayize cyangwa utayipi yiwe, yakumva ngo waguze akamodoka ukabona atangiye guhinda, yashyushye, aragutelefona buri kanya, arashaka gusura. Uwo nguwo ni nko kwitonderwa. Babonye promosiyo mu kazi agatangira, mbese ukabona yatangiye kuba umukobwa mwiza cyangwa umwana mwiza kubera ko hari ibintu urimo kugeraho. Uwo mukobwa cyangwa umutamu ni uwo kwitondera, kuko nuvuga ngo ntabwo ari wowe akunze, ahubwo akunze ibyo ufite. Wa wundi ukunda guha utuntu, waba nta kintu wamuhaye ukabona amaguru aragenda bukeya. Mbese umuntu ukunda ibintu, bivuze ngo shiyange muhungu cyangwa umukobwa, menya ngo ese uyu mukobwa cyangwa uyu mudamu mu gihe ubuzima bwaba bwabaye nabi twagumana cyangwa yakwigendera, kuko akenshi umuntu wakuruwa n'ibyo ufite iyo bishize arigendera.
hari n'ikindi gihe gishobora kubaho ukaba wenda wabona nk'ahantu ujya gukora ahantu mu cyaro, ukavuga tumbabarire bose ihangana tubanze turebe yuko hari ibintu biri bugende neza, reka turebe ko tubona amafaranga. Bivuze rero ngo umuntu udashobora gukurikira ahantu ugiye kujya gukorera ntabwo ari umukobwa cyangwa ari umugore ushobora gushyira mu rugo rwawe. Bivuze rero mushiki yanjye mu bintu byose banza ucunge umukobwa niba agukurikiyeho ibintu muha cyangwa se agukurikiyeho ko agukunze koko. Umuntu rero ukunda ibintu ni ukumuba hafi ukamureba, wabonaho ko ari mukunda tuntu ukamwigizayo. Umugore wa gatanu ukurikiyeho ni umudamu cyangwa se umukobwa utagira icyerekezo. Ntiwamenya mu buzima bwe nawe se arashaka gukora iki, arashaka kuba iki, mbese afite mu mutwe we atekereza gute. Nawe niba atabasha gutekereza nk'uko twabanye ku bagabo badafite ibyerekezo, umugore utakubwira mu myaka 2 cyangwa 3 icyo ashaka gukora, ibyo ashaka kuba byo mu kazi ke, arashaka kuba akoze icyo atera imbere rye niriye, uwo ngo nashaka kuzakuvuna. Uwo nguwo ne wa wundi ugisha ushyira mu rugo ahubwo akaya n'ibyo wari ufite. Utwinjiye twose kugira ngo ufashe kugira ngo mutwongere, ahubwo akaba ufata iya mbere mu kugira ngo asenye asesagure ibyo mwabonye. Umudamu rero nawe udafite icyerekezo ni ukumugendera hafi ukamugenda kure. Ugendera hafi ni ukuvuga ngo ni ukumumenya ubundi ukamugendera kure. Undi mugore wa gatandatu ni umugore utiyubaha cyangwa se utakubaha wowe. Umugore utiyubaha cyangwa umukobwa utiyubaha ni wa wundi ukunda kuvuga amagambo, akunda gusuzugura abantu bose, yaba ababonye bose ahuye na bose abasuzugura, abasha kubabwira amagambo mabi, mbese by'agasuzuguro nawe urumva uri kubyumva. Wa wundi nawe utatinye gukubwira amagambo mabi mu bantu cyangwa ngo agusebye mu bantu, uwo ngo ni uwo kugenda mushyira kure, kuko urumva umushyize mu rugo urabyumva. Ni wa mudamu nyine wa wundi uzajya ubona nta gaciro afite, akora ibyo yishakiye nk'uwo nguwo ni uwo kuba hafi ukamwitondera. Umugore ukurikiyeho ni umugore cyangwa umukobwa woroshye. Iyo tuvuze ngo umugore woroshye cyangwa umukobwa woroshye, ni wa wundi ushobora gushyira mu buriri mu buryo bworoshye. Ushaka kumushuka cyangwa se unamubeshya ariko ukabona ko gukora iby'imibonano mpuzabitsina mutana abana ukabona yabikora yihuse. Uwo nguwo ni uwo kwirukanka ukamugendera kure cyane, kuko uwo nguwo ushobora kuryamisha mu buryo bworoshye, abasha no kuryama n'abandi. Buriya mwaryamanye wakwibaza utese uko turyamye yabyutse nande, yavuye hehe? Kandi nashuti zanjye bakobwa namwe bagore mumenye yuko umukubo uri umukobwa woroshye cyangwa umugore woroshye nta gaciro biguhesha. Ubundi umugabo ugukunda ukubaha ntabwo ashaka gutinyuka kukubwira ibyo bintu byo kuryama mbere mutarabana. Ubwo rero wihaye kuvuga ngo uramugendagendaho kugira ngo munaryame kandi akanakuryamisha, ubwo bivuze yuko ntabwo wuzuye mu mutwe, uri n'umuntu wamuca inyuma nawe mu buryo bworoshye nagushyize no mu rugo. Ntabwo watinya kujya kuryama n'abandi bagabo igihe agushyize mu rugo. Bivuze rero yuko byanze bikunze umugore woroshye, femme facile, easy woman, uwo nguwo ni uwo kugendera dukeya, si umugore wo gushyira mu rugo rwawe. Umugore wa 8 ni umugore wanga abagabo. Iyo mvuze ngo kwanga abagabo ntabwo ari ukuvuga ngo navuga ngo umugore ukunda kuvuga ngo abagabo bose ni babi, nta kigenda, mbese umukobwa cyangwa umugore ukunda kuvuga ko abagabo ari babi. Bishatse kuvuga rero yuko wenda ashobora kuba mu buzima bwe hari abagabo bamuhemukiye cyangwa abasore bamuhemukiye, kandi inshuti zanjye uwo muntu utakizera urukundo ko rubaho, uwo nguwo umushyize no mu rugo n'ubundi byaba ari ibibazo bikomeye. Umuntu uvuga ngo mbese akurebera mu ishusho y'abandi bagabo bamuhemukiye cyangwa akakurebera mu ishusho y'abandi basore bamuhemukiye, inshuti yanjye buriya nubwo aho umugabo yaguhemukira runaka cyangwa umusore runaka ntabwo abagabo bose ari bamwe. Kandi noneho habera n'igihe anaguhemukira wabigizemo uruhare, wenda ari nawe wanamushotoye, ibyo nabyo ntabwo wabyirengagiza. Ubwo rero inshuti yanjye umugore mbese utakunda abagabo, cyangwa se n'undi nanone umugore cyangwa umukobwa ukunda kuvuga ngo akagenda akubwira ati uzajya ukora iki, uzajya ujya aha ibisimba ishaka, mbese akaguha liste y'ibintu ukora n'ibyo udakora. Uwo nguwo ni ukuvuga ngo ntabwo ari umuntu mwashobokana n'ubundi. Nubwo wakwijijishwa avuga utereka mukire mu rugo wenda iki kizagera iminsi zabitunganya, inshuti yanjye ntabwo umuntu apfa guhinduka. Umuntu uguha amategeko mutarabana ngo kora ibi yambara ibi, umunsi se mwabanye azagukorera ibiki? Akenshi umuntu kuko aba ari mukuru niwe ufite ubushobozi bwo kuba yavuga ati ibi ni bibi reka mbireke. Ariko umugore cyangwa umugabo ukubwiye ati
reka ibi umuntu ntabwo ari uwo kubana nawe. ngo iyo ari umugore cyangwa ari umukobwa uguha amaliste y'ibintu ugomba kuzajya ureka n'ibyo uzajya ukora, cyangwa se akajya akubwira ati abagabo bose ni bamwe, akavuga ati twese turaringanira. Uburinganire ni iki? Uwo muntu ni uko umwitondera, kuko ibintu byose azajya gukubitisha ibyo ko muringanira. kandi n'ubundi abasomyi ba Bibiliya buri hari na Bibiliya yo ubwayo ibivugaho umugabo n'umugore hari uburyo ki ibatwaramo, cyane cyane ko abantu benshi uyu munsi ni abantu basenga. Bibiliya avuga ngo kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo kandi azagutwara. Niyo mpamvu ubona na Bibiliya yita abagore muri Bibiliya bakunda kwita abagabo babo batware, nuko nyine Bibiliya Imana ariko nguko yari yabivuze mbere, nubwo wenda isi igenda yihindura ibintu bitewe n'uko abagore bagenda bakandamizwa bagashyiraho ikintu cyo guhesha agaciro umugore, ariko harimo abagore benshi babyitwaza. Akaba rero yatangiye kujya kubwira ibintu by'uko mureshya ibintu nk'ibyo. Rero n'umugore ukunda kukwigereranyaho nawe urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane. Umugore wa 9 ni nyirabirori, nuko twabibonye ubushize. Wa mukobwa ushobora kubona amafaranga yose akamarira mu birori, kwiyitaho kugira ngo akunde ajye mu birori, agahora mu birori ahinda ufata ikirori kimwe ajya mu kindi, uwo nguwo nta mwanya azakubonera kandi azajya ahora yaya amafaranga kugira ngo abone uko ajya mu kirori asa neza. Uwo nguwo rero nuwo kujya gute? Nuwo kwitondera. Umugore wa 10 ni umugore utemera umubano. Ushobora kugenda ukundana n'umusore cyangwa n'umukobwa cyangwa se n'umugore, mugakundana iyo kikagiye akavuga ati buretse rwose ntabwo ndabyigaho ndumva bitaranjyamo. Ariko ushobora kuzagira gutyo ukareba wowe nyine utabaye maso ugasanga ahise ahura n'undi mu mezi 2 bahise bapanga ubukwe aragutumiye. Bivuze rero ngo hari igihe umukobwa kuko afite izindi proje nyinshi kandi yanazifite aranazikubwira ukabasha ko wazimufasha cyangwa se ukabyorera wakumuta mutegereza ukishakira uwundi. Ariko harimo n'abagore cyangwa n'abakobwa bavuga ati uretse nzabyigaho ategereje ukurenzeho. Muhumuke mube maso urebe ko umukobwa kuko hari ibintu ashaka kugeraho cyangwa se ategereje umwiza kukurusha, ufite agafaranga, ufite imitungo irenze ibyo ufite. Nshuti yanjye amaso uhumuke. Umugore nk'uwo nguwo udashobora kukwemera umubano kandi ubona nta mpamvu nimwe yaguha, uwo no kwitonda n'ubundi witigihe cyawe, kuko ino si ifite abakobwa benshi n'abagore biteguye kuba babana kandi bagukunda kurenza ko n'uwo yitwa ko agukunda yagukunda. Umugore ukurikiyeho ni umugore utagira ibanga wa 11. Hari abakobwa muba muri inshuti cyangwa umugore muri inshuti yagenda bafite nk'umukobwa w'inshuti ye cyangwa se n'undi musore w'inshuti ye cyangwa umugore wundi w'inshuti ye, akajya amubwira byose mwavuze kugeza naho nawe wowe ubwawe wabimubwiyeho, igihe kigera ugahita ubyumva byakugarutseho ko nta banga afite. Buriya n'igihe kiragera wamushatse ukamushyira mu rugo ndetse ntiyanatinya no kujya avuga ibyakorewe mu biriri byose. Umuntu rero utafite ibanga ngo kugira ibanga y'ibyo mu biganiro mwagiranye akayirwa abibwira abantu hirya no hino yitwaje ngo ni amacuti ye, ngo ni umugore we kwitondera. Ashaka no kumena ibanga kuvunira umuheto, cyangwa se akamena ibanga iyo ari nka proje mwari mufite, akamena ibanga abandi ba proje bakayigutwara. Bivuze rero ko umugore utagira ibanga n'umukobwa utagira ibanga ntabwo ari uwo gushyira mu rugo rwawe. Uwanyuma rero ni umugore cyangwa umukobwa wihebye. Wa wundi bavuga ngo inyombya zaravuze, afite imyaka myinshi, arabona nta musore cyangwa umugabo umubaza izina, yabona umutangiye kuvugana museka, nta n'igihe kirasha agatinya akakubaza ese tuzakora ubukwe ryari, ese tuzabyara abana bangahe, mbese agatangira kwishyira mu myanya nta n'ikintu uramubwira. Uwo muntu wihebye rero nawe urumva ko icyo akeneye ni ikimugira umugore ni ikimugira umukobwa umugore cyangwa ikimugira umugore umukobwa, sinzi Kinyarwanda uko bajya bivuga. Umugore wihebye, wirambiwe, wishakira umugabo, nta kindi kintu aba rero icyapfa n'umugabo. Ubwo bishatse kuvuga rero ngo uwo nguwo ushobora kumutwara wamugeza mu rugo ugasanga uretse kuba yishakiraga umugabo nta kindi kintu afite mu mutwe cye cyakugira umumaro. Izo nshuti yanjye humuka urebe uwo mukobwa cyangwa se uwo mugore niba atarirambiwe cyangwa atarihebye, kuko akenshi uwihesheje agaciro wese imyaka nongeye mbisubiremo burya imyaka ni umubare. Uko byaba bimeze kose nta gihe cyo gushaka kibaho. Uzabona abakobwa bashaka afite imyaka 40, 50 cyangwa 35 cyangwa 28, ariko kuba ubona abana bato bano gushaka urasigaye, bivuze rero yuko kwiheba nta kintu birakungura. Kugaragariza umusore yuko umukeneye cyane kurenza ibindi byose ni ikibazo gikomeye. Tuzagenda tureba buke nanone imyitwarire yindi abagore bashobora kugira n'umusore cyangwa umugabo gukunda agahita bivamo kandi ari wowe ubyiteye.
bitewe n'imyitwarire yawe wagize, akabona ko ari ibintu bidasanzwe. Tuzange rero bagabo, basore, aba ni abagore mutagomba guha umwanya. Umugore umeze umwe ufite ikintu kimwe muri ibi ngibi mvuze, uwo mugore umushyize mu rugo azakugora. Ni hahandi muzabona uyu munsi ngo nk'uko twabonye ubwa mbere, uyu munsi abagore birirwa barira kubera abagabo babo, ariko n'uyu munsi hari abagabo birirwa barira benda kwiyahura, bakajya kwiyahurira mu kabari, bakajya kwiyahurirayo kubera abagore babo bababujije amahoro, babujije umutekano. Urumva umugabo nk'uwo nguwo nanone ntabwo biramba, ntabwo yakubaka. Niyo mpamvu uzabona kenshi iyo byanze burundu ahura n'undi mukobwa cyangwa undi mudamu akamukukanana akamwitwarira, ugasubira uririra mu myotsi bitewe n'imyitwarire yawe idashinga cyangwa idahwitse, imutesha umutwe, bigatuma na projet ze ashaka gukora atazikora bitewe n'imyitwarire yawe. Tuzange bakobwa, abadamu, murebe uburyo ki imyitwarire mbese, kuko ni ikintu umuntu agomba kureraho, kuko kenshi birasenya. Umuntu ufite iyi myitwarire umwe muri iyi ngiyi mwabanye, ntabwo urugo rwanyu rushobora kuramba. Nimba mubona ingo zisenyuka, hari ingo zisenyurwa n'abagabo, hari n'ingo zisenyurwa n'abagore. Bivuze rero nshuti yanjye, niba unkurikiye ugaha agaciro ibi bintu, ni ukuri nk'uko kuri kwirinda biruta kwivuza, ukabigenda neza, uzajya kugeza igihe cyo gushaka no gucyura umugore, uzi umugore ugomba gushyira mu rugo ukuntu yaba ameze. Ubu rero ibyigisho by'imico mibi y'abagabo n'abagore ubwo tuyirangije, none tugiye kureba umukobwa mwiza, umwari ubereye u Rwanda, cyangwa umugore mwiza washyira mu rugo rwawe ameze gute, cyangwa se umugabo mwiza ubasha kugushaka ukaba wamwemera. Ese ni ibiki ibimenyetso byamukwereka? Inshuti zanjye, nta cyigisho kigarukije. Nimba kikumereye neza cyangwa hariho kikuryoheye, kora like. Niba uri mushya kuri channel cyangwa se uri nasanzwe, kora subscribe kandi ukazogera kugira ngo ibyigisho byacu bigende bikugeraho byihuse. Niba kandi hari ikintu byakumariye ukaba uzi hari n'abantu wabifashisha, kora share, usangize ibi byigisho n'inshuti zawe n'abavandimwe. Kandi nanone niba hari comment waduha ukaba ubona yuko hari ibintu twaganiraho wumva rwose bigutse ku mutima, wabasha kubyandika muri comment. Kandi nanone ubu ni imico mvuze hano y'abagore, hari iyindi ntavuze wowe waruzi, nyandikira muri comment nanjye umbwire uti aba bagore bameze gutya nabo barasigaye. Inshuti zanjye, nakoze kubana nanjye, byari igiciro kuba tugize umwanya wo kugira ibintu tuvugaho bitwubaka. Nakoze kubana nanjye, nitwa Dorothée Uwimpuhwe, naho utaha muri video ikurikira. Bye.